Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuzana si Yesu ashimwe bene data tugeze mu kanya kumva ijambo ry'Imana nk'uko tubikunda nk'uko tubimenyereye ntabwo turi butinde ariko ijambo ry'Imana riba ari ngombwa cyane ndetse cyane kuko ntabwo Imana yatwishimira cyane ibonye tugiye tutumvisha ijambo ry'Imana kandi tuba twavugiye byinshi imbere yayo yaduteze amatwi ubwo rero biba bisaba natwe noneho ngo dutege amatwi twumve icyo Imana itubwira mwakoze Imana ibahe umugisha kuza mu nzu y'Imana ni byiza n'ibigiciro Dawidi we yaravuze ati byaranezezaga cyane iyo bambwiraga ngo tujye mu nzu y'Imana kuza mu nzu y'Imana rero nta gihombo kirimo ni byiza turahungukira twumvira byinshi byiza turahanezererwa imitima yacu irafashwa tuhambikirwa imbaraga kubera ko dukeneye imbaraga muri uru rugendo aha rero turazihavoma zikadukomeza tugatambuka rero Imana ibahe umugisha reka dusenge kugira ngo twumve icyo Imana itubwira Mana turagushimye turagushimira kwinda kwawe gukomeye Mana turagushima kuri mwiza turagushimira ibyiza byose dukorera turagushimira aho ugerera ukora Mana turagushima ko watuzanye mu nzu yawe turagushima ko tugerere mu mwanya mwiza wo kumva ijambo ryawe imitima yacu rero yihe guturiza imbere yawe Mana twumve icyo uvuga kandi twumvire komeze kubana natwe rero tubere igisubizo muri byose byose tubisabye mu izina rya Yesu amena amena tugiye kuganira ku ijambo ry'Imana dusoma mu butumwa bw'uko bwanditswe na Matayo igice ni cya 28 turahera ku murongo wa 16 tugeze ku murongo wa 20 reka tuhasome mu izina rya Yesu mu twamagambo haranditse ngo Yesu atuma abigishwa be mu mahanga yose Nuko abigishwa 11 bajya I Galilaya ku musozi Yesu yabategetse bamubonye baramufukamira ariko bamwe barashidikanya Nuko Yesu arabegera avugana nabo ati nahawe ubutware bwose mu ijuru no mu isi Nuko mugende muhindura abantu bo mu mahanga yose abigishwa mubabatiza mu izina rya Data wa twese n'umwana n'umwuka wera mubigisha kwitondera ibyo nababwiye byose kandi dore ndi kumwe namwe iminsi yose kugeza ku mperuka y'isi amen iri ni ijambo ry'Imana kandi rikomeye mu minsi ishize nyine twizihizaga pasika itwibutsa kuzuka kwa Yesu pasika itwibutsa insinzi yacu Pasika umunsi ukomeye cyane twibutsa ko twacungujwe amaraso y'igiciro cyinshi rero Yesu yarapfuye amena amaraso ye ku bwacu kugira ngo uzizera ayo maraso wese azahinduka umwana w'Imana Yesu yarakuze amaze gupfa rero yarahambwe ku munsi wa gatatu arazuka nkuko yarabwiye abigishwa be hanyuma amaze kuzuka yagiye abonekera abantu mu byiciro bitandukanye yagiye abonekera akabiyereka kugira ngo bareke gushidikanya abantu bakunda gushidikanya cyane abantu bakunda gushidikanya ku by'Imana abantu bakunda kwibaza ibibazo byinshi cyane ariko Yesu ni muzima Yesu ni muzima yarabihamije yarabigaragaje Imana ishimwe aha rero hari igihe cye cyo gusubira mu ijuru ariko asigatanze inshingano nizo tugiye kuvuga mu minota mike cyane hari umukoro Yesu yadusigiye cyane kuwe yari yawukoze neza umukoro Yesu yari yahawe kuza gukora mu isi yawukoze neza cyane yegukana insinzi idashyikirwa abikora neza amaze kubikora neza rero abamwemeye
abamwizera abamwakiriye abemeye urupfu rwe rwo kumusaraba abemeye amaraso yamennye abaha inshingano abasigira inshingano abasigira umukoro kugira ngo nabo babikore neza niba mu by'ukuri bemera neza ku mukoro we yakoze neza niba bahagacira amaraso ye niba bahagaciro igikorwa yakoze ku musaraba kugira ngo nabo ibyo babwiye babikore neza twakagombye gukora neza icyo Yesu yatubwiye kubera ko nawe icyamuzanye ku isi yagikoze neza Nuko ngo abigishwa be rero 11 urabizi ko mbere bari 12 Yuda avamo ya kumugambanira hanyuma birangira Yuda yimanitsi yahuye kubera ko yakozwe n'isoni cyo yashatse kugira ubyo byaramufubanye mugambi mubi ntabwo bari mwiza kenshi bituma bawucuze biyahura Imana idufashe cyane Mani turinde gucura imigambi mibi. Mani turinde ubugambanyi. Mani turinde imitima mibi. Banyiri imitima mibi birangira nabi. Ubwo rero nabigitwa 11 biya yaciyeho. Ngo bagigarira ku musozi Yesu yabategetse. Haramwumviraga. Yabategetse kugigarira yabajyayo. Sinzi niba aho Yesu agutegetse kugenda ugenda ntabwo mbizi bamubonye baramupfukamira ariko bamwe barashidikanya kwa gushidikanya nahoze mvuga kugeza n'uyu munsi hari abagishidikanya kugeza n'uyu munsi hari abadashaka kumwizera Imana itubabarire nuko Yesu arabegera avugana nabo ati arabegera cyo mukundira Yesu yumvi yarakwigira yabategetse kujya ku musozi Galilaya bagiyeyo agezeyo arabigira Mani dusobanurire cyo Yesu aguteye kujya ugikora undi uzareba ujya kwegera aterura amagambo yari avugana nawe ati nahawe ubutware bwose mu ijuru no mu isi uko mukuri akimara gutsinda urupfu yahawe ubutware bwose akimara gusohoza misiyo ye ku musaraba yisaba ubutware bwose insinzi yarayegukanye ahabwa ubutware bwose mu ijuru no mu isi izina riri hejuru y'amazina yose izina twahawe gukirizwamo izina rifite ubutware zina rikubita abadayimoni zina ritsinda satani zina ryirukana imyuka mibi izina rya Yesu iyo turivuze iyo turihamagaye abadayimoni barahunga iryo zina rya Yesu rifite ubutwari mu ijuru no mu isi nuko mugende muhindura abantu bo mu mahanga yose abigishwa misiyo y'abantu bizera Yesu bantu bemera igikorwa cye yakoze ku musaraba w'Igota bantu bazi ko yabacunguje amaraso y'igiciro hari misiyo bahawe nuko mugende muhindura abantu mu mahanga yose abigishwa ngiyo misiyo y'abantu bagomba gukora kuvuga ubutumwa bwiza bwa Yesu abantu bagahinduka iyo niyo misiyo kubwiriza abantu inkuru nziza y'agakiza abantu bakava mu byaha iyo niyo misiyo twahawe mwabatiza mu izina rya Data wa twese n'umwana n'umwuka wera Mugende mubwiriza abantu inkuru nziza y'agakiza abemera bakizera babatizwe ako niko kazi Yesu yadusigiye abemera bakizera babatizwe mubigisha kwitondera ibyo nababwiye byose hanyuma mubigishe mubwira abantu inkuru nziza z'agakiza ka Yesu mubabwiye kwihana ibyaha abemeye kwihana babatizwe Niba mara kubatizwa bigishwe. Bigishwe ijambo ry'Imana, bigishwe iby'inzira, bigishwe uko abakristo bagomba kumera, bigishwe
mibeho myiza yabakijijwe bigishwe bigishwe kubikomeramo nabo kugira ngo bajye kwigisha abandi ni bwo butumwa Yesu yasize mwigisha abantu nabo bavemwa bigisha abandi nabo bavemwa bigisha abandi nabo bavemwa bigisha abandi niyo misiyo Yesu yasize kwigisha abantu bakavamo nabo bazigisha abandi bikaburuherekana kugeza ku mpera y'isi niyo misiyo ubundi Yesu yasize nibyo turi gukora muri iyi minsi abavuga butumwa nibyo muri gukora nibyo turi gukora ababwiriza butumwa bwiza nibyo turi gukora abakire Yesu umwami n'umukiza w'ubugingo bwacu nibyo turi gukora kwigisha abantu nabo bakazavamo abigisha abandi nabo bakazavamo abigisha abandi bikaburuherekana kugera ku mpera kwa y'isi yavuze nibyo ngibyo rero Imana iturinde gutandukira Imana iturinde kuvuga ibyo twishakiye Imana iturinde kujya kure ya Bibiliya Imana iturinde Imana itugire neza ngo kandi dore ndi kumwe namwe iminsi yose kugera ku mperuka y'isi cyo mukunde ntabwo muri mwenyine muri iyo misiyo mbahaye ntabwo muri mwenyine muri ako kazi katoroshye ko kubwiriza ubutumwa bwiza ntabwo muzaba muri mwenyine muhumure ndi kumwe namwe iminsi yose kugeza ku mperuka y'isi Imana ishimwe Yesu ari kumwe natwe Yesu ari kumwe natwe mu murimo Yesu ari kumwe natwe mu bibeho yacu buri munsi abamwemeye tukizera imbaraga z'amaraso ye ku musaraba Yesu ari kumwe natwe bene data tugaruke ku isoko tujye mu murongo Yesu yadusigiye kandi twizere ko ari kumwe natwe kandi koko ari kumwe natwe kugira ngo ubwo tuzaboneka aje gutwara itorero tuzaboneke tutari umugayo kubera ko twahagaze mu murongo yadusigiye Imana ibahe umugisha kuko kumva ijambo ry'Imana Yesu ari kumwe natwe ntabwo azatureka ntazaduhana aratuzi aradukunda yiteguye kutugirira neza Imana ibahe umugisha reka dusenge Mwami turagushimye kuko uri kumwe natwe iminsi yose nkuko bidusezeranije uri Imana y'inyembaraga izina ryawe riri hejuru y'amazina yose wahawe ubutware mu isi no mu ijuru urakomeye umwami Yesu icyubahiro ni icyawe warakoze kuko misiyo yawe yakoze neza icyakozanye ko Yesu wagikoze neza utahana insinzi warakoze Yesu wadusigiye misiyo dushoboze kuyikora neza utwibutse inshingano Yesu duhe guhagara mu rugo wadusizemo cyane kuri kumwe natwe iminsi yose nkuko bidusezeranije ngaho icyubahiro kibi cyaho ibihe bidashira byose tubisabye mu izina rya Yesu amen amen Yesu niwe shuti ya Imibabaro